ubucuruzi cyinyine iterambere ubwo rikwije kugira ngo batwinjire cyayi ariko aho ntwire hakataje mu manager kambwe bitumira ha mu manager ka kubera kubahinjira ruguru y'inju yanje bari kuhinga cyayi nubundi ubwo ni ukuvuga ko bahinze haruguru y'inzu yawe bahita mu manager ka twagusuhuzaga tushakumenya imibereho yawe tujaho twiberere kunuya tujaho twiberere kunuya mu bukene ariko hari icyayi hari narwaye umugongo nabasa kwinama ntabwo ushobora kuvuga ikinyarwanda ubu tobore ko ninga cyabatwa turabashuhuje tubifuje gukomeza kunogerwa n'ibiganiro flash TV yabateguriye nkuko mumenyereye amasaha rero bari amasaha y'ikiganiro flash mu baturage twageze ku murindi w'intwari ni mu murenge wa Kaniga birumvikana ni mu karere ka Gicumbi reka duhe ikaze by'umwihariko abaturage biganjemo bakuze bo ku murindi w'intwari muraho nimushaka munsubize muri rwa rurimi abonye mwisangamo hano turaza kubwira ukiri muto yigire hino atusemurira turaho turamahoro niwansuza muri rwa rurimi ntacyo si bireje se bu kuvuga ngo biriho nyakubahwa si bireje se bu mwiriho nyakubahwa ni dushaka turakoresha rwa rurimi muze nta kibazo turaza gusemura muraho ngwigire hino Uzigikiga niki bagitugikiga cyane urukiga ni gice urakizi neza iriya ni Flash TV ikigaryo ni Flash mu baturage turaganira n'aba bantu bari hano mu gikiga kandi udusemurira urahagarara hano sibyo muze wenda watangira twibwira ndabona uri mukuru wavukiye hano uravuga mu rurimi ntacyo wiyumva mu nge nitwa mubasha nka ya Jean Bosco navukiye hano mu hari hitwaga butozo tubwire mu rurimi wiyumva mu rurimi butozo tubwire mu gikiga nta kibazo igikiga se ngishobye kuko nabaye umwarimu na ntabwo nashobora kukivuga neza kereka intuza kinyarwanda cyo ndakivuga kuko nge ndakiza ino utashobora kumenya ikinyarwanda n'utararenza umwaka wa kane nawe wagize umwaka wa kane kuko baragishije ikinyarwanda n'iki byose arakivuga aracyumva aracyumva ariko kugusubiza mu kinyarwanda bikabananira ikinyarwanda cyo baracyumva neza rwose ukavuga akakumva yajya kuvuga akabivanga inkomoko yo kuba hano bavuga urwo rurimi nanjye wumva ikinyarwanda ntumva igikiga ndarwumva icyo bashatse kuvuga ariko nanjye nkaba amagambo arenda gusa wenda nk'umuntu mukuru watubwira inkomoko yo kuba aka gace wenda unatubwire n'imbi bizaho kuvuga igikiga bigarukira nuko hegereye ubugande mu bugande ni hano hafi hano hafi dore imisozi hirya ugiye aho ngaho ku murenge wa Kaniga ni muri metero ijana ni mu bugande hari umuhanda uhanyura hirya yaho ni mu bugande hino ni mu Rwanda hano mu ndorwa iyi ndorwa yacu niyo niko yayitaga yari sheferi ya ndorwa shefu wayo yari atuye hakurya hariya cyumba abashefu abatwari b'umwami mbese ni babaga byari byaratangiye kera bivuye igatsibo baza bajya mu Kaniga aho ngaho babonye umurenge uri babona ko ari ku mupaka barahava bajya ibyumba ariko prefecture yo mbere na mbere bakeza babanje mu igatsibo uraho neza muraho cyane mukomere cyane twifuje ko muvuga mu rurimi mwisangamo ariko turaza mu Kinyarwanda ndakize oya turashe noneho tubwire mutwe mu gikigo ikinyarwanda ntukubaza ntucyumva nkubaje mu kinyarwanda ntucyumva ariko twidusubize mu gikigo turabyifuza mvuge mu rukiga niwe niwe ari kindi kubuza nje niwe kindi kubuza ukobu ukobu nimbuze kibuzo cyo imisiri yetu eyibahingire hari umukanye mbere ntesho bwere nyine makasiri kantungire hari mwe ndi kwiha kindaje ngenu bakazamu bahahinga
bakazamu bahinga bagamanga ni benda kutuhinjire cyayi ngenu nangwa jetera mbere nanye tindyangire ariko yeke kuna benyine makasirikamwe ngenu tibakanteganyiriza ico kuba ni kintunga kugira ngo cyashakije kumpikaho igira hano hepfo batusemurire muraho neza iriya ni flash tv kigali ni flash mu baturage twageze hano mu komurindi w'intware ibyo muze hatuganijeho urabyumvisira atubwiye ngo iki ari kubwira ngo yaratunzwe nahantu none bashize ni cyayi na kandi afite makarima kamwe na kundi kundi bagira bakabona uko bagira bakamuha icyo kuba kimufasha muri icyo gihe cyo kumufasha ese ubundi icyayi se ubundi nikibafitiye akamaro ubundi nge nuhi kugira ngo kije kutuhikaho nkanyotesha ubwere njaba nindya ki azari ko kasiri kuna benyine kenka ubwo muri macya ngerageje kumva niho honyine wari ufite na karima kamwe nari mfite kandi niko nahingagamo none se njye ubwo niye gudyo tera mbere ry'icyayi nanjye ntabwo ndyanze ariko bitewe nuko ari akarima kamwe nari mfite se none se nibaneganyiriza nanje bakagira udufaranga bangenera ko kubatununga iki kibazo nicyo wenyine na n'abandi niko babyifuza nuko badahari none se uriya musozi wose si benshi barimo nje ubwo mbarije bose kubera ko twahazarirwe nyine n'abakurambere bahazarirwe tuzara ariko we tukavukire reba naha n'ubwo umupaka rwakanika niho tukazarwa twashanga batatu ariho bari n'abashuwe inkuru bari kugamba rukigane twe twarwamba twakora ariko turi kumenya ubundi n'ikinyarwanda tujya abanyarwanda ariko n'ikinyarwanda tukimenya urekeye kuni tugamba rukigaru twazarirwemo urukiga kubera ko arirwo mwavukiyemo twavukiyemo ariko n'urunyarwanda ntiturumanya kubera ko tujya abanyarwanda ujya mugira ikibazo cy'ababita abaganiriye cyangwa abanyamahanga oya tiba twetaga abanyamahanga ubundi tujya abanyarwanda urekire ko abo kunko abatari ku rumanye rukiga niwe bari rwamba ngo tujye abakiga abataruzi niwe bavuga ngo abatari ku rumanye nyine ko bari ku rurimi rw'urwamba rwo rukiga batweta ama bakiga bo ariko tujye abaha mupaka nyine batweta mu kabaganda ariko tujye abaha mupaka ariko tujye abanyarwanda kubera ko niwe twazarirwe muzehe nawe uratubwira mu rurimi bisanzuramo ariko nta kibazo turashaka kukubaza muzehe yari atubwiye amateka y'abantu bavuga ururimi rw'igikiga muzehe uvuye hano araturondoreye ese namwe mu rugo mwavutse muvuga igikiga ntushaka kukidusubizemo niba dukoze nitwe tukavuga tuvuga b'ikigo wetu ntabwo n'abana betu ntabwo kujya kubaza hejuru ariko akenshi dukunze kureza ikiga ubwo mbwiye ko umwana musanzwe mukoresha igikiga n'abana mu rugo bakoresha igikiga uretse igihe bagiye nko ku ishuri bakoresha ikinyarwanda ariko kirabagora bitewe ko mu ishuri bitewe n'uko babyiga barabikora ko bava mu ishuri bajya hanze bakaza kuvuga igikiga nanone ubu mu rugo ni rwo rurimi mukoresha igikiga nicyo dukoresha cyane ni ururimi se iyo mugiye hanze y'aka gace kanyu baruvuga twebwe aho tugera aho turi kwikahona tukayikaho mpa iyo nka kigali ikayihona natwe dukoresha ikinyarwanda mbese tukavana nabo ariko twe twavuga n'abashuri kubyumvamo mbese ariko birajya kumvikana uri kuvuga nkumva hari ibyo ndikumvamo nge niba twahikana kabatiya tukagama ko urukiga rwetu iyo muvuze urukiga rwanyu abantu iyo hirya ntibashobora kukurumenya bitewe ko niba n'amagambo ati aba bantu bagabe iki kigali bateye kimbehe ururimi bakagwa aba n'abagande hari igihe umugere n'ikibazo cy'uko babita ngo ntabwo muri abanyarwanda ngo bavuga ikirimi cy'ubugande ariko birumvikana ukurikije uriya musaza amateka yasobanuye ni uko muturanye cyane n'ubugwanda muri aho namwe turaho nushaka kudusubiza nawe mu rurimi rukoroheye kuvuga kuko ndumva ruri kumva nyubushye ubuze ukinyine iterambere ubwo rikwije kugira ngo batwinjire cyayi ariko aho ntwire hakaba hataje mu manijeka mbwe bitumire haba mu manijeka kubera ko bahingira ruguru y'inzu yanjye bari kuhinga icyayi n'ubundi ubwo ni ukuvuga ko
bahinze haruguru y'inzu yawe bahita mu manegeka none oya bahashize mu manegeka kandi hari hantu heza kubera kubahinze ruguru n'ubundi amazi yaraje agira mu nzu hose yuzura no mu buriri nta n'ikintu bamfashije nibyo byose nije wigwarije nuko nagize amahirwe nkabona abagenzi banje b'abakarani nibo bamfashije naho abana nta kintu bamuri baraje n'ubundi aho kugira ngo bamfashe bajya n'ubundi bakomeza kwinjira haruguru y'inzu barimo kundebera nta n'umuganda nicyo kibazo mfite icyo ni ikibazo wenda tuzanakorera ubuvugizi wenda abayobozi babitubwireho ariko wenda yego tugarutse ku birebana n'imiterere y'ururimi mu vugano hano uhageze uri mushya wagira ngo ni mu kindi gihugu nk'uko abandi babivuga kuko kumva umuntu uvuga ikinyarwanda ni bake ni bakeya kubera n'ubundi abana baravuka bakavuka bavuga igiciga gusa ikinyarwanda iyo atagiye mu ishuri ntabwo ashobora kuvuga ikinyarwanda ahubwo akomeza kuvuga igiciga gusa basanga ababyeyi babo nyine bavuga urukiga nabo bagakura bazi urwo rurimi rw'ababyeyi nyine niyo mpamvu nyine bavuga urukiga kubera ko n'abakurambere babo basanze bavuga urukiga abo bakomotseho nyine nkawe ikinyarwanda urakizi neza ndakizi wowe ndumva ukizi ariko n'igikiga nacyo urakizi nacyo nakizi kuva uri umwana uvuga igikiga kuva ndavuka mfite nk'umwaka n'igice navugaga urukiga kuko nasangaga ababyeyi banjye rwo bavuga hanyuma iyo muri kugenda mu ahandi wenda uvuye hano ugiye mu kandi gace aho batavuga urukiga ibyo bigenda bite dukoresha ururimi rw'ikinyarwanda kuko tuba twagwize mu ishuri ariko se wa muntu utarageze mu ishuri abo mwavugaga ndetse wenda kuri ubu ngubu nibakeye iyo ashatse kujya ahandi bigenda bite iyo ashatse kujya ahandi ajyana n'undi muntu uzi ikinyarwanda neza ubu tuvuge wenda urashaka kuva hano urashaka kujya i Kigali utarize bigenda bite hari igihe agikopera ku bandi bantu kuko tuba tuganira akaba akivuga ariko atakizi neza mu kiganiro flash mu baturage iyi ni flash tv nk'uko bimenyereye twasuye umurenge wa Kaniga ni mu ntara y'amajyaruguru ni mu karere ka Gicumbi ni igice kinini cyegereye igihugu cy'Ubugande aho by'umwihariko bavuga ururimi rw'igikiga twari tuvuze noneho uvuye hano muri aka gace ugiye ahandi nta rundi ruri muri buvuge uhura n'ibibazo n'ubundi ndabyibuka ku ishuri twageraga hari igihe twajyaga nko hanze kuruhuka umuntu abantu bavuga nk'igikiga bari bashyizeho bafite nk'ifuni cyangwa ingufuri wavuga igikiga bakakwambika iyo ngufuri bakamenya ko wavuze igikiga barimo kutwigisha ngo tumenyere ikinyarwanda kukimenya rero byabaga bibangamye na n'ubu ari kubiranga n'ubundi hakazamo igikiga wowe nugeraho kukivuga rwose ukivuge nta kibazo n'ubundi ntibyanga ikinyarwanda kituremahejemo n'ishiga kubera ko twazarwa nyine turi kuzaga umuntu tugashanga abazeri bari kugamba ishiga mwaravutse musanga abo ababyeyi banyu baravuga igikiga ni cyo ushatse kuvuga hanyuma ubu ngubu noneho aho iterambere rigeze abantu baragenda abantu barajya kuba muri Kigali bakiga muri Kigali amashuri ni Kigali bitangiye gusa naho wenda kinyarwanda bakimenyera n'ubundi kinyarwanda bagenda bakimenyera bagenda aricyo bavuga abanyeshuri b'ubu ngubu iyo bagiye babimuriye ahandi baba bakizi ntibagenda bakivuga ubusanzwe ni ururimi bakarwihorera rwandi rwabo bakarwihorera ariko se ubundi ko ari umuco ntabwo ni umuco ururimi ubundi mwagakwiye kwishimira ni umuco uretse ko n'ubundi ni umuco aba yarabyariwemo uretse ko abarubwira iyo yagiye ko batarumenya nyine batamenya icyo avuga icyo asobanura icyo rusobanura murakoze cyane wakomereza aho ngaho urakonde bariho hari abantu urabasuhuza ushaka kudufata muraho muraho neza mama muraho nawe ko bagiye se ariko se baba bakenye reka muhumure wowe wenda niba utakambaye simbuka ukiremo
banze ari batinyiki eh abatinyiki twaganiraga ku cyane cyane ku rurimi navuga ko ari kavukirirwa hano ubigikiga eh ariko se nibyo twabazaga bari wena nawe uraza kugira cyongeraho nibyo twabazaga bagenzi banyu yego iyo mugiye handi batubwiye ko hano umuntu ushobora kuba atarageze mu ishuri riwe biba bigoye inaha kenshi ubikigihe niho barimo kwigisha benshi mu mashuri ikinyarwanda ariko kenshi twivugira igikiga mwivugira igikiga nubu wajya kubona ukamera byivanzemo n'igikiga nubu ndakivuga yego ni urwanira nini wahina ndakikugambira amazima genda ndabikugambira turabe biganira wagenda ndabikuganira gendi kubyumva ndi gushyiramo ukumva birinda gusa n'ikinyarwanda none se mbikubwiye ubwo wayo binsubiza weho mu gikiga oya nagusubiza mu kinyarwanda ikiza nuko abantu baba bumvikana nje nshobora kukubwira mu kinyarwanda ukansubiza mu gikiga nkongera kugusubiza mu kinyarwanda ikiza nuko tuba twumvikanye nta kibazo byose ibyo dushaka ariko se n'ururimi nabazaga n'ururimi navuga ko ukoresha kenshi inaha ni igikiga n'uvuga n'ururimi mwishimiye mushobora kuba muri bavuga ngo nurimo rushinyi rw'umuco wanyu turagwishimira ariko iyo dushaka kuvugana nkamwe cyangwa umuntu uje na kibazo turavugana kururimi muraho neza yego turabanyamakuru kuri radio flash turi mu kiganiro bita flash mu baturage ngiye nitwa Tito dusabiremo igihe hino nawe tubwire nubwo ndebe imvura iguye kamenye kinyarwanda nta kibazo uvuge mu rurimi ushaka ibyo nkubwira urabyumvishe musobanurire Unaenda kwa mtu mchishiga? Kama mchishiga? Na kusugiza nangu. Tuna kufatira. Nguishi. Kwa kusuguza gatu, chaku menyimbiro ya hako. Tujaho tukwe verere kunu ya. Tujaho tukwe verere kunu ya mbucheni. Mbucheni bugina haa, nisho, akenshi nimbucheni. Mbucheni bugina. Nimbucheni bugina haa chani. Kuberi chubu chene? Mbucheni? Kubera ubukene buretwa n'umuntu kubura inkahantu tugeze kubura ahantu akorera kubura akazi ariko hari icyayi hari narwaye umugongo nabasa kwinama ntabwo ushobora kuvuga ikinyarwanda ubu tobure ko ninga cyabatwa niko we ivuri rikugwa ariko ngo n'ugira icyongeraho nawe oya ubukene nukwanga ubukene ubwo ibintu nubyo birejuru ubukene nukwanga hari amafaranga umuntu yiza income urumva none wareba icyo gisoko ukabona umuntu bijyanye n'amafaranga uri gufata ubwo kenshi usanga ari aho umuntu ajyashinya ngo nubukene Sawa urakoze reka tubanze imvura ndabona tumereye nabi namwe murakoze reka twugame wenda turakomeza mukanye muzaba mugaruka se cyangwa muracyari na nacyo tuzaba tuganira turahari imvura ni hita muzaga muzagaruka cyari tuzagaruka vuba cyane hashobora muzagaruke tuganire nta kibazo gihari wenda mwazajya mutubwira nibindi byose niterambere byose aho bigeze tukazajya tuganira namwe turabishimiye ariko abantu batinya imvura hari batinya imvura hanyuma ndagira ngo tuganire nta kibazo mu munavuga mu rurimi ruborohe numvaga mugorwa nyine waye ndishiga turakikugambira ubera nakenge nico tumenyerere kireka nkiwe warutakacimenya ikitwa ku ngende ngeza byumva ngire ngo nabadukurikiye twanagerageza ikitwa ku ngende cyono kace ukayansubiza naye ndakugaruka mu hakibuzo kiriho nta kibazo kiriho mukanya twabazaga abandi twari kumwe hariya iyo umuntu atageze amahirwe yo kwiga uretse ko bungu wenda ari bake byamugora kuva hano akajya ahandi akajya Kigali kurangura kugura ibintu bigenda bite bari yatwekereje ubizisaho ubu turimo kuvuga iki kiga tukavuga ikinyarwanda ndetse n'igifaransa turi tayari Kagame byose yarabiduhaye n'agafaransa bavuga ko agafaransa ariko wenda nk'abakiri bato abato ushobora kujya ahandi wavuga ururimi kumva biguteye ipfunwe nshobora no kucyumva mu ishuri tubwire mu ishuri kuvuga ngo urabona ikinyarwanda ari icyo kuvuga akabona icyo kwandika sibyo noneho icyo kuvuga bishobora kuba sawa aho kucyandika ugasanga nibi kujyamo neza urugero nk'ibi nkabira bihekane nk'ijekane cyarya najya umva kenshi barabyitiranye aho kujya mu kwanshe ngo yenda pita
ararya ibijumba akonja ngo Peter ararya urumva se umujana ya ibijumba none muri kwa gukosora national exam ukumva naho ikibazo kirimo aho ngaho ugasanga yishe ururimi n'ubundi myandikire deje byagutekereza nibyo ariko ibyo inyandikire ntabwo ari sawa urumva ni ikibazo rero hari umwana ushobora gutsindwa kandi nyamara usanga ariyo ibiri kubagora uburyo bw'imyandikire birebana n'imyandikire yego bwo hari icyo mwumva cyake mukwa kuri iyo ngingo hari uko mubona byakemuka kubera burya babanga buri gace buri gihugu n'umuco wako nanone ntabwo byakemuka keretse muri primaire kuva muri primaire kugera muri yana nka tronkome usanga bitarimo neza ariko uyu mwana amaze kugera advance level abatangiye kumenya kubyandika birumvikana uko byagenda kose wenda ibiragano biri imbere nko mu myaka 30-40 abantu bazawenda hano bazi Kinyarwanda kubera ko tuzaba tukizwe n'igifaransa tuzaba tukivuga nta kibazo nyina kuko amashuri yamaje kuba tugera ubu turi tayari hano waruvuze nuko ngo mu myaka 30 yonge n'ubundi birumvikana amashuri azaba hari abana barabyiza cyane n'ibi ngibi bya literature byaraje mu mashuri ndimi uvanganzo n'ibiki naho ngo usanga abana babona improvement mu buryo butandukanye ariko se ntihazabaho kugira ipfunwe wenda tugana ku musozo hari ikindi cyiciro cya turibuze kujyamo n'abagenzi bacu cyo kubaza ibibazo biki hanyuma tugatanga ibihembo byateguwe na Sana Energy Drink ari nyuba jobwo niyo nigeze iri y'umuhondo Sana Energy urishimye turaza kubaza ikibazo hanyuma usubize tuguhembe turagiye kubabaza igihe wenda ururimi ruzazimira rushobora kuzazimira nabyo wa muco wanyu urukiga ambo ntabwo rwazimira ntabwo rwazimira kuko buri generasiyo ibamo umuntu mukuru ikabona umutoya urumva ni nkuko igifaransa kitacika n'ubundi urabona mwarimo abacizi umunyeshuri akabaza icyongereza muri system anglophone noneho mwarimo agacishamo akavuga n'igifaransa urumva ururimi ntabwo rwazimira ijana ku ijana hari icyo rugiye kongeraho nawe bitewe n'uko amashuri bayatwegereje ururimi dushatse twanarure ku runguru tukazajya twivugira ikinyarwanda kandi n'umuco ni ishingiro ry'umuco ni umuco nta n'ikibazo gihari biterwa ariko iyo tugeze ku ishuri tugomba kuvuga ikinyarwanda twagera wenda mu ngo zacu cyangwa aho tuva rwa rurimi urumva ko ari abana baba basigaye mu rugo cyangwa abandi bagabo cyangwa nyiri urugo twivugira rwa rurimi rwacu ariko iyo tugeze ku ishuri tugomba kuvuga ikinyarwanda cya mwarimu cyangwa igifaransa twavuga ku birebana n'ururimi rw'igikiga hano wowe urubyiruko wenda wageze mu ishuri barabatubwira ko bajya bagira ingorane iyo utageze mu ishuri ngo wige ikinyarwanda ugeze ahandi birakubwira ngorane niko bimeze ururimi rw'urukiganurwe ni gakondo n'ubundi ni gute uri kugamba sewe urumva ko njyewe n'ikinyarwanda kirananiraga rero iyo ugeze mwo mu ishuri batangira kukwigisha ikinyarwanda kugira ngo igikiga kibe gikeye ariko akenshi ubundi ni igikiga gikora inaha ngaha murakoze reka twinjire muri gahunda yo gutanga ibihembo ndabona imvura itari ku ruhande rwacu ni ukubaza ibibazo bikeya ubundi ikibazo kimwe tukaguhemba uribyo ushobore kugitsinda reka duhere kuri wowe uratubwira uturere tutatu tugize intara y'amajyaruguru mumwumbwirire mu gikigi cyo mubajije wenda niba atacyumva naracyumva aracyumvise uturere akarere ka Nyaruguru Nyaruguru ntabwo iri mu majyaruguru rwose cyangwa nuko wumvishijemo ruguru reka tubanze dusoze nawe tubwira akarere uherereyemo ni aka Gicumbi urakoze cyane turakugenera igihembo turaguha kano kuko n'ubundi biba byiza utanguye twinshi uretse kumwunganira vuga uturere tubwira uturere dutatu two mu ntara y'amajyaruguru hari Gicumbi Musanze na Gasibo Gatsibo wakije
Ushaka kwisubiraho? Yego. Hari Musanze, Gicumbi. Na arakibuka wakishe rwose. Ubwo nta gihembo ubibona uri haga. Undi? Wowe uratubwira Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda yitwa nde? Edward Ngirente. Nde? Edward Ngirente. Urabona uri umusirimu we wagikoze. Ni Sana Energy Drink. Wowe none uratubwira akarere kamwe ko mu ntara y'Iburasirazuba akamwe konyine. Akarere ka Gatsibo. Sana Energy Drink twabanye muri kino kiganiro na Tito dusabirema ukomeze kunogerwa na gahunda Flash TV yabateguriye.